mu mujyi wa Bunagana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habereye ikiganiro cyahuje umutwe wa 23 n'abanyamakuru baturutse mu bitangazamakuru byo hirya no hino ku isi. Ni ibiganiro byabarijwemo ibibazo bitandukanye kuko uyu mutwe umaze iminsi uvuze kuzubahiriza ibyavugiwe mu biganiro bya Rwanda ukava mu bice wafashe. Asubiza iki kibazo umuyobozi wawo Bertrand Bisimwa yagisubije muri ubu buryo. La deuxième question de Maisha était de savoir si et ce qu'il signe, c'est le contraire, c'est vraiment l'opposé. Ils sont opposés. Et quand ils nous qualifient de mouvements terroristes, reka mbabwire ukuri uruhande rwa guverinoma ya Kongo ku bijyanye n'ibiganiro rurazwi yarutangaje ku mugaragaro yaba leta ya Kongo yabitekerejeho inteko nuko ndetse na Tshisekedi na ubwe bavuze neza ko batazigera bagirana ibiganiro natwe. Niba dusubiye inyuma tugomba kumenya ko leta ya Kongo itagomba kwirengagiza ibiganiro. Guverinoma yarabivuze ibyavugiwe i Rwanda turatekereza ko twabitegereza hazaba ibiganiro no kumvikana, ariko guverinoma ivuga ko nta biganiro bizabaho. Bisobanuye ko guverinoma ya Kongo kubivuga ibitandukanye kuri twe si ibishya, ni ibimenyerewe mu myaka myinshi. N'ubundi guverinoma ntiyubahirije amasezerano twagiranye. Kubw'ibyo ntitwajya kure y'imyanzuro y'abakuru b'ibihugu, gusa guverinoma ya Kongo yatwijeje ko nitwubahiriza ibyavugiwe i Rwanda izaganira natwe. Nibyo yavuze, nibyo yasinye, ariko ntibyubahirizwa. Mu gihe badushize mu mitwe y'iterabwoba, bivuze ko bataganira n'abaterabwoba. Byajyanywe mu nteko na Nyirabisinya, ibigira itegeko ivuga ko nta biganiro na M23. Ubu ni itegeko muri Kongo. Ubu twatangiye guhura n'abahagarariye ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, ingabo zaje kugarura amahoro muri DRC, MONUSCO na IGVM kugira ngo haganirwe ku myanzuro y'abakuru b'ibihugu, kungurana ibitekerezo. Ibibazo byose bizumvwa buri ruhande rwemere. Guverinoma igomba kwemera ibyo yasinye. Naho twe nka M23 nta kibazo dufite, kandi n'icyemezo cyafashwe tudahari. Ce qui a été prévu et qu'il a signé par ailleurs et que nous n'avons pas été là. Kubijyanye n'ubwicanyi buri gukorerwa abakongomani bavuga ikinyarwanda by'umwihariko ubwoko bw'abatutsi, Bertrand Bisimwa yavuze ko ubu bugizi bwa nabi nibukomeza batazihangana, ahubwo ko bazatabara aho bizaba ngombwa. Ubwicanyi nibukomeza, genocide nikomeza, ntabwo tuzafumbata amaboko. Genocide nikomeza, ubwicanyi nibukomeza, tuzagira icyo dukora. Pour arrêter le génocide. Muri iki kiganiro n'abanyamakuru mu mujyi wa Bunagana herekanywe ibyiciro bitatu by'abafatiwe ku rugamba ruhanganishije umutwe M23 n'ingabo za Congo FRDC, barimo ufite ipeti rya lieutenant colonel. Iciciro cya mbere kigizwe n'abasirikari ba leta bafashwe, icya kabiri n'abafatiwe mu birindiro bikuru by'umutwe w'iterabwoba wa FDLR ahitwa i Paris, barimo umugore witwa Premier Serge Uwe Marie Chantal Odette winjiye mu mutwe wa FDLR mu 1997. Premier sergent, oui, Marie Chantal. Premier sergent. Votre sergent, Marie Chantal. Je m'appelle Odette, je suis ici, je suis capturé, je suis FDLR. Chez vous, au Rwanda. Ikindi cyiciro ni cy'umuryango w'umupasiteri wari intasi y'umutwe w'iterabwoba wa FDLR. Umutwe wa M23 washinzwe mu mwaka 2012, ariko nabwo watangijwe urugamba bahanganyemo na leta ya Kongo Kinshasa. Ni umutwe uvuga ko uharanira uburenganzira bw'abakongomani bavuga ikinyarwanda, wemeza ko nta burenganzira bahabwa mu gihugu cyabo. Patrick Maisha, BTN TV mu mujyi wa Bunagana muri Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Cyuza ni ukuvuga ngo umukecuru uhageze afite ikintu bita imvune ikiriranga. Umusaza uhageze arwaye paralize atabasha kugenda agenda ahinyagurika gutya, yaragiye kwa muganga bikananirana,
hari nuburyo nabaganga bamubwira ati genda ku mashyuza abishobora kugufasha kandi yagira ngo bigafabe bikora zimwe mu ndwara abaturage bavuga amazi y'amashyuza yavuraga hari mwizi imitsi ndetse na rubaga impande aho bakomeza bavuga ko ari kugenda cyendera ku buryo batagize igikorwa ibyari byiza nyaburanga byahinduka amateka bakavuga ko intandaro yo kugenda kwa amashyuza ari intambi simerwa ituritse amazi yarakamye pe ashiramo hasigara kagezi akaba ariko turaza tukamata gutya twitera ku mubiri ariko gafite ubushyuhe burenze 50 yego ubwo rero byaje kuba ngombwa ko RDB ije hano igeze hano barareba noneho barabaza tubabwira ko ari intambi zabiteye heriya kwa kira kibuga wahamagara umuntu uri wanje amazi y'imvura yagwaga nka gutya abantu dutuye mu mudugudu wa Nyakivomero twese wasangaga turi muri aya mazi ariko akimara kugenda kwayacitse kuko iyo yagezemo uyakoramo gutyo ukumva amazi akonje cyane impande n'impande ugenda uhabona turi atuyoka tw'imituku duto dutoye kubera ko forte yari afite y'ubushyuhe ntazi kirimo rugero hari igihe cyabaye hungira imvune ngibirizi n'ibutare nagezeyo ngezeyo ngaruka hano banyohereza hano ku mashyuza ubaho kugira ngo ukaraba aya mazi wamanuka ukajya gukaraba amazi ari hepfo kuko ubona ariyo yakagize ubuziranenge nubwo atemba kuko wumva ariyo za volute zabagaha zisa n'izimukiye hepfo icyifuzo cy'abaturage nuko aya mashyuza yabungwabungwa akongera kwegerana nk'uko bisanzwe kuko ngo abazaga kuyivuriza baracitse kubera ko aya mazi atagishyushye kandi ngo atakivura ubu byasa kose byaramfashije uburiraho bigeze icyo twakifuza nibadufashe ku icyatumye amazi agenda nta kindi niki cyabiteye ni intambi simerwa yagituritsa zituma amazi agenda kandi ukanya rero mu cyifuzo cyanjye cyangwa se cy'abantu twese rusange uko twogaga aya mazi twumva badufasha amazi afite icyamari y'abaturage akaba yagaruka naho ubu ngubu amazi ahari kuko umuntu ureba kuyanywa ntabwo byashoboka ubona afite umwanda mwinshi twifuza nuko hano haboneka ubuvugizi bakaza bakadufasha aya mashyuza kongera agasubirana akaba umwimerere nkuko yaranze byadufasha cyane mubona se kinini cyane kuva atameze neza aya mashyuza duteza igihombo ubu tugize nk'Imana igakorera nko kubatera nkunga bakaza hano mu karere kacu ka Rusizi bakadufasha aya mazi akongera akaringanira byadufasha cyane umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ndagije Imana ruhi munyemanzi avuga ko bari kuganira na Simerwa kugira ngo bafatanye kwegeranya amashyuza ku buryo azongera kugaruka akongera ku banyabagirwa nk'uko byahoze amashyuza yo turakomeza kujya buryo twayabungabunga turakomeza gushakisha uburyo twayabungabunga dufatikanyije n'inzego na Simerwa bireba na akarere ndetse na RDB kuri ashobora kongera gusubirana rwose nk'uko wabibonye urudi harangije kubakwa akazu ka mire turistike turashaka rero kongera kuvugana na Simerwa kugira ngo twongere tuhatunganye habe yazima ndetse no kufatwanye na RDB tukarakora amazi mu mutungo mu byukuri wa karere ka Rusizi tatunganya kongera akabaheza kuryo n'abantu bajya basura cyangwa se akakorerwa ubushakashatsi muri Kanama 2020 nibwo aya mashyuza yakamye ikama rya aya mashyuza ryateje ikibazo gikomeye aba ku baturage bo muri aka gace ndetse n'abamukerarugendo bajyaga kuharuhukira dore ko abenshi bayafata nk'umuti Akimana Ernest BTN TV ku mashyuza mu karere ka Rusizi. Turadukoma mu buguke urara turadukoma mu buri kubona nicyo ndo imibiruzuye mu nzu ariko iyo ufite nk'agatambaro urarugirutya baba wasinze ukemera kukakurya mu gitondo ukabyuka uri gutengurwa kubera uwo muntu n'umudugudu abawutuye bemeza kubamo imibu myinshi cyane ngo muri ibi bihe by'imvura bitewe n'uko kororoka ngo biyorohera dore ko ngo na supaneti bari barahawe zimaze igihe ndetse ngo zikaba zaramaze no gusaza ariko nanone bakavuga ko bamaze kubarurwa inshuro zigera kuri ebyiri babwirwa ko bagiye guhabwa supaneti ariko nanubu bakaba bagitegereje aha bagarukaga ku mbogamizi zitandukanye baterwa n'iyi mibu dore ko abenshi bavuga ko no gutora gatotsi bitakibashobokera Ureya twarazizanye zaraboze tugerageza kuzifata neza kubera ko ntagashuka ntaki ubwo bushwanyi tujya kuryama tukabukunkumura tukabwirenzaho ubwo batubaruye kabiri ariko tugategereza ko twaza bona inzitiramubu
tugaheba utwapfiriye muri nyagasani twisize mu mutuzo twarabyakiye uya nta gusinzira nta gusinzira nuko ratugira gutya gusa nuko ratwikoma uko hari imi biteye ubwoba deheruka batubarura bamara kutubarura bakagenda ubu ngubo abantu benshi nta muntu muzi muri aha muri aka gace nzitiramo ubu baratubarura tugategereza tugaheba ariko baje kuduterera umuti turababwira ati se ko mudutereye umuti nzitiramo ubu zo muzadura ngo imbyinzitiramo ubu mubyibagirwe ngo nguzagira amafaranga azajye kuyigurira ngo zibanyagatare ubu nta gusinzira narara yikubita waba usinzire mu gitondo ubikora hano ugasanga habyimbye izi nzitiramibu nk'uko bavuga ko bari barabaruwe n'ubundi mu bazazihabwa bakomeza bavuga ko icyo bifuza ari uko bazihabwa kwewe turifuza ko nizo nzitiramibu zatugeraho nise ntituri abanyarwanda nk'uko twabaruwe zikatugeraho waziduha rwose yabagize neza nicyo cyifuza ariko inzego zitandukanye z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo twagerageje kuvugisha ntibyadukundiye gusa ubwo bazagira icyo batangaza iyi nkuru tukazayigarukaho uyu mudugudu ubwo twawinjiragamo twasanze abarenga batanu barwariye mu rugo aho benshi bavugaga ko bafite n'ibimenyetso bya malariya ibi bigatuma ababyeyi bafite abana bakiri bato bahorana impungenge ko nabo umunsi iyi mibu yabarumye bishobora kuzabaviramo ibibazo bikomeye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare.